yuko mberuka kera ndi umwana usibye usibye nko kumfotora cyangwa bagira ba nshaka ibyangombwa cyangwa nifotoza andi mafoto mberuka kera ndi umwana byo kufata amajwi ni nka mezi 60 na ubu byari byagenze bite byagenze bite ni ahantu twari twagiye kubyina noneho nyine bazana nabwo byari bicyaduka ahantu icyo gihe bwa mbere babibatunga mwumvaga mudafite ubwoba oya twanaga ko wabaga uriho ubyina widagadura ubyina imbere y'abaturage byari kugutera ubwoba gute wari uzi kubyina se none se utabyina ntubunatera cyangwa ukoma no mu mashyi wakoraga iki nari umunyeshuri oya ndavuga muri ari ukubyina no gukoma amashyi wakoraga nakomaga mu mashyi no kubyina ukagerageza ya ngaho ukuguru kw'ibumoso kutatumaga nabyina ubwo hari muri hetorero ryari hetorero sinabimenya kubikubwira kuko nanjye nkubwira ko ari ubungubu bimbaye twabaga twari turi inyuma y'igihugu mwari hagana mu kihe gihugu i Burundi mwari i Burundi noneho ni wavuye wavuye oya naje kuhava nko muri 70 ariko naragiye 61 ubwo umuyobozi wabyiniye ukomeye ni uwuhe wakomeye amashyi wibuka icyo gihe nabitwaga guverineri gatotogi yayoboraga he yayoboraga provinsi ya muyinga ya muyinga mu Burundi bisabye witwa nde nitwa Mujyabwami Auguste ufite nk'imyaka ingahe ubu 63 63 amakuru ya muri iyo myaka yose ni nk'iki cy'amateka wasa nkubwira nk'umuntu mutoya mu myaka 63 wabonye ku isi ko numva byaza kundereza bino kubeko amateka tuyaka ndumva biteye isoni dore ibyo nabonye muri 50 navutse nko muri 54 ndi 51 data arampunga njyana i Burundi ariko abandi bavandimwe basigari ageze i Burundi ahabyarira abana babiri umwe yamubyara 65 undi amubyara 68 oya ni 67 usibye kuba mwandikisha 68 muri 69 aba ari icy'abanyuye muri 71 turaza tuza mu Rwanda tuje mu Rwanda ibyo kubikubwira byafata igihe kinini kandi nanone ndumva ari nko kukubwira ayo makuru se noneho ubwo muri 70 twavuye i Burundi aho muri provinsi ya Muyenga ni ku mupaka wa Tanzania n'u Burundi twaje ari kuwa mbere usibye umunsi umwe twasibiriye mu nzira ubundi twaraje tugera ino ari ku wa gatandatu kubera ko twari dufite abana babiri njye n'undi mubyeyi twari turi kumwe ababyaye abo bana ko mama nanjye yari yarasigaye mu Rwanda twaraje ari ku wa gatandatu hari ku umwe mu kwezi kwa 11 muri 70 hari ku wa gatandatu hari ku itariki 6 nubwo ngo bigiye yari nk'ibintu umuntu ashobora guturana nk'umuntu uzi kalendari yenda byaboneka ubwo tuje tugeze no twasanze sinzi ibintu byabaga mu banyarwanda bahita hari ku nyuma baturaza kwa data wacu ku cyumweru batujyana kuri komine bahita badufungana na muka data wacu agarura ba bana imuhira abagaruye imuhira ngo icya kwa mbere abazanye kuri komine ubwo bane baraye badufunze ku wa mbere data wacu akibageza kuri komine burugumesitiri ahageze ahita amujyana amushyira mu kasho so buroko akasho ni buroko urumva biratandukanye amaze kumushyira mu kasho natwe rero abatangiye kutubaza kuko ubwo bari bamaze kubimubwira uburyo twaje atangira kutubaza ubwo amaze kutubaza ahita avuga ati ahamagara umupolisi wari uhari witwaga Francois sinzi mbarinde w'umwe aramubwira ati ahita apiga isabide ati bwana burugumesitiri ati nanjye ntabwo nzi abana banjye aho ejo buzira bageze ahita
ahamagara undi undi nanone araza ahita atujyana adushoreye atujyanye atugejeje mu nzira abwira uwo mukecuru twari turi kumwe urumva twakumwita umukecuru yarabyaye kabiri urubwo urumva ko nanjye ari mu bambyaye ati inzira y'abazanye ntimuyizi undi ati turanyiza aho kugira ngo ngende mbashushubikanye nsige mbambukije akanyaru burugumesitiri yari yamubwiye ati usige ubambukije akanyaru ati ntimushobora kwijyana ati mukazagarura ati mukazasubiraho mwari muri nubwo twahise umukecuru ati dushobora kwijyana polisi ahita yisubira inyuma arigendera ubwo rero abana bene wacu bamwe baca hirya no hino abandi baca hirya no hino bamwe babajyanye hariya hari impunzi babiri batatu uwo mukadata nabo barumuna banjye babiri nanjye banshyira ahantu muri Nyaruhengeri hari impunzi mugombwa tubaho rero bikeye bigejeje hagati bati bariya abantu uko baje babita inyenzi none nibamara kuzabafata uriya mwana nari mfite imyaka 16 nibamara kuzabadufatana tuzavuga yuko baje guti bati bazabafunga nta kundi nibwo rero nyine havuyemo umugabo wari upfuye kujijuka aravuga ati ni ukuzabajyana kwa perefe babajyana mu Ruhengeri babajyana babafungira iButare cyangwa bakabareka nta kundi umugabo atuzanye atugeza kwa data wacu nanone ubwo urumva nawe twari dufitanye isano uwo mugabo yari mubyara wacu atugejeje kwa data wacu aradushoreye nanone atujyanye ku mujyanama ati ahita atwirukanye noneho bahita uwo mugabo yigira inama yo kutujyana kwa perefe yari perefe witwaga perefe Karuta atugejeje kwa perefe Karuta dusanga bariho baritegura mu myitegura yo kwandikira Micombero bwa mbere aza mu Rwanda hariya mu iseminari ariho ngo yari yarize hari kuwa gatatu sinibuka itariki kuko urumva nari naranacanganyikiwe no mu mutwe ntabyo natekerezaga noneho dusanga bari bamwitegura bati mwebwe mugende nimusubire iwanyu ni kuwa gatanu muzagaruke tugarutse ino nanone wa mugabo nanone ati ntibishoboka umujyanama wa hano haruguru utari burugumesitiri ati ntabwo bashobora kuba baza hano baratwirukana twirukanye tuba turagiye tujya aho isahera hari umugabo yari n'umwarimu witwaga Matayo Kaberuka ati uwo mugabo atujyaniwe ati aba bantu baje baturutse i Burundi none se yarapfuye none nta muntu bagira i Burundi nta n'umuturanyi none twayobewe ko twabigenza ku wa gatatu bababwira ko bazaza ku wa gatanu none byatuyobeye Matayo ati genda ubagumane ku wa gatanu uzabajyane icyo bazemeza kwa perefe muzaba ari cyo mukora twaragiye nyine ku wa gatanu tuhasanga perefe sinzi ahandi hantu yari agiye kujya abwira superefe ati akira abo bantu ubundi biriya bitabo by'amategeko twebwe iyo tubibona cyangwa tukabyumva bimaze igihe umugo nyine umusuperefe yaragiye azana igitabo kimeze nka bibiliya arakibumbura atangira gusoma iby'amategeko ati umunyarwanda ushobora gutaha nta ntwaro yitwaje ati bashobora n'ibyabo bijya hari bitaratanzwe bashobora kumwakira akatubaza ati byanyu birahari tuti ntabwo birahari ntabwo byatanzwe nibwo twaje uwo mugabo aratuzana nanone aratuzana tujyana kwa data wacu nawe adubwo yaratubona kugurumva nta hantu yabaga ari aha tugejeje nanone atujyana kwa wa mujyanama yatwandikiye urupapuro rwanditseho inyuguti nkeya ntabwo nazibonaga kuko niwe wazandikaga ahita afata ibahasha azishyiramo maze kuzishyiramo turaje nibwo twaje turuzanye ari umushyiriye uwo mujyanama ati ntabwo ari byo batwandikiye ati yabonaga ko rwandikiweho burugumesitiri yatujyanye kwa burugumesitiri aha tugejeje abwira data wacu ati bagiye kundega kwa perefe ati nawe kujya kurega se kandi nta nubwo yaba yanatujyaga n'inyuma kuko ubwo nawe urumva nta mutima yari afite tuba aho ngaho iratinda baduha ibimuranga 73 rero nanone muri 73 twaraza
kwirukana bamwe na handi bahungiye kandi batangira kwirukana abanyeshuri banabakubita sibyo ko amahirwe bageraga amadirishya nta zihagariyaje zari zirimo duhetse tumujyanye ubutari dusanga baraye bakubise abanyeshuri bajujubije nta n'imyenda bambaye usanga umwe ariho abwira undi ati wagiye rwose ukambwira ukandeba uburyo wanzanira kenda nkagenda nambaye ndetse se babona ngiye nkafungura buwate yawe nkavuga yuko ngiye gukora ati komeza kwihangana nyine agakora nk'umuntu ukagenda akamuhabwa amafaranga nka 200 200 yari menshi aho ngaho 73 nyine ubwo noneho nanone hajemo kakaturo kwayo bafunga amasoko noneho na wa wundi tubura hano twava niyo twajya ukavuga utese noneho dutangira guhindukana na muntu wo mukadata ntitwahindukanaga koko n'ibintu twavuganaga twaraje none nanone nta n'imyaka n'itatu tumaze mu Rwanda none reba ibintu bitubayeho tuzashobora ese gute reba aho ngaho reka turambuke tujye nko muri 90 ibyo muri 90 urabona biriya byo muri 90 biba ziriya nkotanyi zitera twese twabonaga nyine ko ari abasanzwe batera nk'uko bateraga babanje cyane cyane gutera mu bweye 63 68 barongera batera mu bweye batera no mu bugese ariko twebwe nyine bitewe n'uko turi Burundi twari abana bateraga tubibona tukavuga tuti turinda tuti ntabwo tuzi uko bashobora gutera izi ngabo za Habyarimana ngo bazatsinda biranga rero nyine bararwana bigera hagati muri 90 kangahe 94 19 mu kwezi kwa kane ubwo ni 94 nibwo haje nyine akandi kaduruvayo bati ni ugukura abantu mu nzira abandi nanone tutanabizi tutana zibiri bubi ubwo rero babiraye mu bantu barabica bagira bati bamwe barahunga abandi barapfa tubabona intumbi zuzura akanyara mu hantu hitwa mu cyamwa kizizindi abandi bantu tugenda tuzitambuka ubwo ni kuri 19 niho twabibonye neza ariko abanyagikongoro bari baraje ariko noneho batunyeho twebwe abayobozi bacu bakatubwira ko ibyo ngibyo nta kibazo bitatureba ubwo rero nyine umunsi kuri 19 niho bateye ino turirukanka turabaraho ku mvuga abandi barara mu mirango hirya no hino nyine kwari 21 kuri 19 hari 21